nabonye gukora kw'Imana uyu munsi nabwo nabonye ibitangaza nabonye ibitangaza gihoraho ejo hashize nabonye gukora kw'Imana uyu munsi nabwo uyu munsi nabwo nabonye ibitangaza byihoraho ejo hashize ejo hashize hashize nabonye gukora kw'Imana uyu munsi nabwo nabonye ibitangaza byihoraho hashize Mana, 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 mana
Abwe bakuvuga uko
utari abandi bakakwibeshaho bamwe bakuvuga uko utari abandi bakakwibeshaho bamwe bakuvuga uko utari abandi bakakwibeshaho bamwe bakuvuga uko utari abandi bakakwibeshaho Adonai, uri Jehovah Jireh, El Shaddai, Imani Hambaye. Uri Adonai, uri Jehovah Jireh, El Shaddai, Imani Hambaye. Uri Adonai, uri Adonai, uri Adonai, Jehovah Jireh, El Shaddai, Imani Hambaye. Igituma tubona amahoro atemba mu ruzi imbaraga zo gusenga igituma turama igituma tubona amahoro atemba mu ruzi imbaraga zo gusenga igituma turama igituma turama haleluya igituma tubona amahoro atemba mu ruzi imbaraga zo gusenga igituma turama igituma tubona amahoro atemba mu ruzi imbaraga zo gusenga Kugiza mbaraga zo gusenga, abayuda bakuriwe urukundo n'amahoro. Kugiza mbaraga zo gusenga, Danyeli
imbaraga amahoro atemba mu ruzi imbaraga imbaraga igituma turama igituma turama jenende jenende igituma tubona amahoro atemba mu ruzi imbaraga zosega bitima yakiranezerewe amen korari amen itorero amen amen dushimye imana uyu munsi twifuze gushima imana yakora isezerano nyuma y'ibihe bitambutse bikomeye bya covid byatumye tudaterana n'ibihe bikomeye twaciyemo twese nk'abanyarwanda by'umwihariko twifuje uyu munsi iteraniro kuri bamo dushima imana kubw'imirimo itangaje yadukoreye amen turi kumwe n'inshuti zacu turi kumwe n'itorero n'abayobozi bacu turavuga ngo uyu munsi mureke tuwugireho gushima imana amen Imana yarakoze nagira ngo dufatanye indirimbo tujye kuririmba wenda bamwe mushobora kumutayizi nishyashya ariko ni indirimbo ijyanye no gushima Imana turafatanya rero ndetse nibyo muri bubone nimva mutima zacu nimva mutima zo gushima Imana zo kubashimira nk'itorero tugashimira ubuyobozi tugashimira inshuti zacu ababyeyi kubw'imirimo myiza Imana yabakoresheje mukadushyigikira tukaba tukiriho turi bazima mumfashe duha Imana icyubahiro murakoze isezerano turaguhimbariza
yuko waduhagurukije kugira ngo tugukorere umurimo wawe waduhamagariye Mana turaguhimbariza yuko waduhagurukije kugira ngo tugukorere umurimo wawe waduhamagariye Mana turaguhimbariza yuko waduhagurukije kugira ngo tugukorere umurimo mwiza waduhamagariye Mana turaguhimbariza yuko waduhagurukije kugira ngo tugukorere umurimo mwiza waduhamagariye Shibibibirimo badukoreye mana we baratusahuye baratusahuye turabigushimira Shibibibirimo Shibibibirimo badukoreye Ishimwe ryawe
tuti Bami wakatula kwa Bivuye Mumitima yacu Tujise tuti Bivuye Bivuye Mumitima yacu Tujise tuti Bivuye Bivuye Mumitima yacu Tujise tuti Bivuye Achira, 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 achiri cyubahiro cyawe achira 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 achiri cyubahiro cyawe achira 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 achiri cyubahiro Achira, Sano zamura gutya bavuge ngo akire icyubahiro cyawe. Akira mwami. Hallelujah. Kuko wandinze akire icyubahiro cyawe. Akire icyubahiro mwami. Kuko wafashije korari isezerano akire icyubahiro. Akire icyubahiro cyawe Kristo. Bavuze ngo ifite ngo abaterankunga ngo ni inshuti zanyu ariko natwe turi inshuti zanyu nuko wenda tutabibatangarije. Nimwakire akire icyubahiro witeka. Akire icyubahiro ko kubw'inshuti z'uko Imana yabarinze COVID yose ikabarinda na mbere yaho ikabarinda mutangiye umurimo ikabarinda no mugeze kuri notariki ya munani niyakire icyubahiro cyayo twakihereje hano aba bantu n'inshuti zanyu zose nimutangaza ku mugaragaro bazaba bari inyuma ariko n'ubu turabari inyuma inshuti